Umuhanzi w'inararibonye Ngombwa Timote wamamaye cyane mu ndirimbo zifite amateka akomeye mu rugamba rwo kubohora u Rwanda, yitabye Imana afite imyaka 80. Amakuru y'urupfu rwe yemejwe n'umuvandimwe we Taribu Theodore, wavuze ko yitabye Imana mu ijoro ryo ku wa gatanu tariki ya 20 Werurwe mu mwaka wa 2026. Inshuti yawe udatenguha. Producer Jimmy yavuze ko uyu musaza yitabye Imana asize alubumu yari aherutse kuvugurura, akaba yarayisoje mu Kuboza 2025, ndetse ko yari afite gahunda yo kuyimurika ku mugaragaro mu minsi ya vuba. Burya. Uyu musaza Ngombwa Timote yari umwe mu bahanzi bagize uruhare mu rukomeye mu buhanzi bw'indirimbo zifite ubutumwa bwihariye mu mateka y'igihugu, aho yahimbye indirimbo zirenga 100 zirimo izamenyekanye cyane nka Ziravumera na Ziganje Amarembo. Indirimbo Ziravumera yayihimbye mu mwaka wa 1993 ari muri Uganda, mu gihe urugamba rwo kubohora igihugu rwari rukomeje. Iyi ndirimbo yaje gusubirwamo n'umuhanzi Masamba Intore, bituma bamwe bakeka ko ari iye. Icyakora Ngombwa ubwe yigeze kuvuga ko nta kibazo abifiteho, kuko Masamba yabyemeye mu ruhame ko ari we wayihimbye. Semu dusangira. Mu rugendo rwe rw'ubuhanzi, Ngombwa yanagize uruhare mu gufasha abahanzi batandukanye mu barimo Teta Diana, Cyusa Cy'ingenzi n'abandi, cyane cyane banyujije mu mashusho y'indirimbo ze zirimo Agashinge. Ngombwa Timote yavukiye muri Ndorwa, aho se yakoreraga ku ngoma ya Rudahigwa mu yahoze ari teritwari ya Byumba. Mu 1960 umuryango we waje kwimukira i Kicukiro mbere yo guhungira muri Uganda, aho bamaze imyaka 4. Nyuma bajya muri Tanzania no mu Burundi mbere yo kugaruka mu Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Tubabara iteka. Uyu musaza yatangiye ubuhanzi akiri umunyeshuri mu mashuri abanza i Byumba, aho anavuga ko ari we wahimbye indirimbo ya mbere y'ikipe y'umupira w'amaguru yaho yitwaga Bayiville mu mwaka wa 1958. Urupfu rwa Ngombwa Timote ni igihombo gikomeye ku buhanzi nyarwanda, by'umwihariko ku ndirimbo zifite amateka n'uruhare mu kubaka igihugu. Azibukirwa ku murage w'indirimbo ze zakomeje gutanga ubutumwa bukomeye ku Banyarwanda. Ngombwa Timoti, uruhukire mu mahoro, ntabwo tuzakwibagirwa. Mu bari bamuzi nta n'umutaha.